twige kubaho. Bavandimwe, ubu buzima turimo nubwo butubana bugufi hano ku isi bumeze nk'urugendo rurerure rurimo amahurizo menshi akenshi atugora kuyabonera ibisubizo. Umuntu wese ushyira mu gaciro agomba iteka gutekereza uko ejo azamera, atari nawe gusa ari na sosiyete arimo. Nyamara babiri bicaye bakajya inama bagana icyiza, Imana irabasanga. Umuntu utazi kwibaza impamvu ariho niwe ushobora no kugera aho akora bidakorwa. Twige kubaho, isi tuyita ku bwiza. Ikiganiro Twige kubaho mugikurikira ku cyumweru saa 12:30 za mu gitondo no kuwa kabiri saa 3:30 zo ku mugoroba kuri Radio Maria Rwanda. Turabasuhuje inshuti za Radio Maria Rwanda, nimugira amahoro ya Kristo. Murasuhuzwa na Vincent de Paul Ntabanganyimana. Tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu Twige kubaho. Imucyo twambare kubimenya, yewe ubu nahisemo nzatwazanganimbe, nushaka umurikire mu runana rw'imihigo turishinge turahire, yuko tuzahora dukunda ibyiza, ubutabera n'amahoro, urukundo n'ubupfura, ubukire bwangibyo ntabugaya numbeho. Ubushize tuganira twari twatangiye ingingo ivuga impaka, tubasezeranya ko tuzakomerezaho ubutaha. Ubu rero cya gihe cyageze, nimuze dukomeze tuganire. Turakomereza rero kuri ya ngingo n'ubundi twari twasubikiyeho ivuga ku mpaka. Ubu ngubu Padiri Kayisabe akaba agiye gukomeza atubwira ku kamaro ko kujya impaka. Burya kujya impaka ni byiza iyo ari impaka ziganisha ku kubaka, ari impaka ziganisha kugira icyo zungura abazigiye, ni ukuganira, ni ukungurana ibitekerezo, ni ukungurana ubumenyi. Nibyo tugiye gukomeza twumva rero muri iki kiganiro cyacu. Mbifuriza ko cyakomeza kubagendekera neza. Hagati aho nanashimira mwe mwese mugenda mutwereka ko mukurikira iyi kiganiro Twige kubaho, haba kuri Radio Maria Rwanda ndetse no kuri YouTube ya Radio Maria Rwanda, aho mushobora kujya musanga ibi biganiro twatangiye kugenda tubibashyiriraho nk'uko abenshi mwagiye mubyifuza. Reka rero ntatinze mu magambo, ndeke Padiri akomeza dusobanurira ese kujya impaka bimariye iki abantu. Hari igihe usanga kujya impaka byahindutse intambara, abafana ikipe n'iyi undi afana iriya, mu rugo wenda barimo baraganira ku bijyanye n'ukuntu bakoresha neza umutungo wabo, ugasanga bivuyemo intambara. Ubundi kujya impaka bimariye iki abazijya? Ese ni iyihe sano iri hagati y'abantu bajya impaka? Haba harimo iyihe sano hagati aho ngaho? Ngira ngo impaka bundi icyo zimaze ni nko kungurana, kungurana ibitekerezo. Ni ijambo ryiza riba mu Kinyarwanda, kungurana ibitekerezo. Ni nko kuvuga ati narigiye nyine, ariko undi nawe yampa igitekerezo, nagishyiramo n'icyanjye kikabyara ikisumbuyeho. Ni nabyo bavuga bati umutwe umwe wifasha gusara, ntabwo umutwe umwe ntiwigira inama. Iyo rero ndi hano wowe ukaba uri aho, hakaba hari n'undi, ubujyanama buva bene aho ngaho. Buba busa n'impaka ariko zishaka icyubaka. Akamaro k'impaka rero ni ukungurana ibitekerezo kugira ngo abantu bubake ikizaramba. Ntabwo akamaro k'impaka ari ukuza ngo abantu bahure nibarangiza baze gutana ati basi turavuze. Oya, ni ikintu, ni ukuvuga ibyo twavuze bimaze iki, bitwunguye iki. Kuba tujya duhura tukaganira bimfasha kugira uko nitwara neza mu buzima, kugira ngo ubuzima igihe nabuvuyemo abantu bazavuge bati yabubayemo ingirakamaro. Ese impaka iyo zabaye umuntu asigara
abantu baratandukana bakavuga bati za mpaka icyo zamaze, cyangwa se wowe wagiye n'uwo mwari kumuhavuti kiye numva hari icyo nungutse kandi numva nawe hari icyo yungutse. Ubundi impaka zagombye kugira icyo ngicyo zikakimara, ukavuga uti uyu muntu twaganiriye kandi dufitaniye akamaro, kuko ibyo ambwira biramfasha n'ibyo mubwira biramufasha. Iyo twabirangije tukaba ntacyo tucyunguranaho, dushobora no kuganira n'abandi. Kera abantu bajyaga bahaguruka bakumva yuko hari nk'umuntu uvuga ibintu bifite agaciro bakamukurikira. Nuko Yezu yari afite abigishwa, nuko abo bahanga batandukanye babaga bafite ababakurikira. Kuko n'abamwamikazi w'Isaba yaje kureba, yahagurutse akajya kureba Salomoni. Ni nk'uko ujya gutyo ukumva ngo hariho abantu baturutse mu gihugu kiniki baje kwigira ku kikorwa, cyangwa se hano bagahaguruka bakajya mu kindi gihugu bakajya kwigirayo. Ibyo rero nabyo bisa nk'impaka. Niyo abantu baganira, niyo umuntu yaje kwigira ku wundi baraganira kugira ngo bagire icyo bungurana. Impaka rero zidafite icyo zungura abantu zarorera. Uwagiye kwiga nawe aba afite icyo yakungura kuwo byanze bikunze. Ni nka bya bino bavuga ngo igi ryahannye inyoni. Ni ukuvuga n'umwana mutoya iyo umuhaye umwanya akavuga ntubura icyo ukuramo. Niyo utagikuyemo ubu ngubu, ariko wamuhaye umwanya bazagera bakavuga igikwiye cyangwa se igifasha. Ariko iyo uhora umwima umwanya wo kuvuga, ajya gutangira ukamutwama, ibyo bisa nabi cyane. Ntabwo biba bizagufasha kugira ibitekerezo byinshi mu rugo, kandi isi yubatswe n'ibitekerezo by'abantu. Murakoze. Igihe umuntu ashaka gutanga igitekerezo mu mpaka zirimo ziba, yakwitwara ate? Yakwitegura iki? Umuntu ntakwiye kwibwira yuko igitekerezo atanze ari ndakumirwa, kamara. Ntabwo ari kamara, kiba gishobora kugira icyo kivugwaho. Ugomba rero kwitegura yuko bakishima, cyangwa se ukitegura yuko bagira icyo bakijoraho. Ariko kandi nawe ibyo ugiye gukora ukaba uzi ko ubikoze wubashye abo ngabo ugiye gukemurira icyo, cyangwa se ugiye kuha ibitekerezo. Ugomba kwitegura rero yuko cyaba ari cyo cyangwa se ntikibe cyo, cyangwa se ukitegura yuko baza gutanga ibitekerezo biza kukivuguruza, cyangwa se bakaza gutanga bishyigikira. Ntabwo wavuga ngo mbabajwe nuko igitekerezo natanze kidahise. Jya wishimira ahubwo yuko wari wazanye ikigufi ukaba ubonye ikigisumbye, ukaba wungutse. Nibishya riri kuzonga ugatera urugukize, ugashengurwa n'agahindi ubonye abahiriwe. Urwa rutoki ubundi urundi rubuze mu bupfura, ntumbeho. Niba unebwa ntukore ngo uzatungwa no gusaba, niba unyereza ibyo ushinzwe ngo ugurirwa naho, urateshuka inzira y'intore ugura umunyoni mubi, ntumbeho. Mukomeje kumva Radio Mariya Rwanda, turacyari mu kiganiro Twige Kubaho. Turimo turaganira ku ngingo ivuga ku mpaka. Turi kumwe na Padiri Kayisabe Vedaste, n'ubundi ukomeje kudufasha muri iki kiganiro. Hari igihe umuntu atanga nk'igitekerezo mu mpaka, azi ko wa mugani agiye gukemura ikibazo cyari kiri hagati y'abantu babiri bari barimo bajya impaka, afite n'ibimenyetso, ndetse akavuga ati dore n'ibimenyetso ngibi ndabifite, ibyo ndimo kuvuga ni ukuri kubera ko dore mfite n'ibimenyetso. Cya gitekerezo cye nticyumvikane, kwa kuri kwe ntikumvikane. Ahangaha biba bitewe n'iki, cyangwa se yakwitwara mate igihe ukuri
gufitiwe n'ibimenyetso simusiga kutumvikanye kandi yumva ariko kandi koko bishoboka ko byaba ari ukuri ariko ntibyakire. Akenshi igituma bitakirwa wenda ni urundi ruhande barufite imyumvire mike cyangwa se bafite andi makuru kuri ibyo ngibyo atariyo bakaba barayiringiye. Byari twari tuvuga by'abantu bemeraga yuko izuba ari ryo rizenguruka isi, wari ubifitiye ukuri kandi n'ubushakashatsi yabona butamubeshya. Galilée yaravuze banze kumwemera, yarabwiye ati nyamara isi niyo igenda izenguruka, ntabwo ari izuba rizenguruka. Nyamara ni uko yabivugiye. Byabaye rero ijambo ryagumyeho mu myumvire y'abantu. Mu gifaransa bavuga ngo et pourtant elle tourne, ni ukuvuga la terre tourne, nyamara isi irazenguruka. Mu gitaliyani et pour si muove, bavuga nyamara isi ntabwo igumye hamwe, iragenda. Abivuga gutyo ariko batandukana batamwumvise, ariko yivugiye iryo jambo. Nyuma baza kuvuga ati ariko wabireba, baza gukurikirana basanga koko amaherezo yaje kuba yuko koko isi ariyo izenguruka atari izuba rizenguruka. Bisaba iki rero? Bisaba yuko niba wumva ukuri uzajya umenya yuko hari igihe batakwakira. Niba wumva koko ari ukuri ugomba kugira ubwihangane, ibyo bita patience et la persévérance mu rurimi rw'igifaransa. Ni ukuvuga kwihangana no kutava mu mwanya wawe, no kutarambirwa vuba, udacika intege, ntucike intege, ugakomeza ukavuga. Mukomeza kuvuga ukuri abantu bageraho bakakumva. Buriya ngira ngo twafatira n'urugero kuri Yesu. Yesu yari uko. Yesu mu byo yavuze byose ntabwo byahitaga byemera, ariko ntiyareka kubivuga. Habagaho icyo kintu cyo gukomeza agahata inzira ibirenge, akomeza akabivuga kurinda ageze no ku musaraba. Abantu baranze kumwumva. Umuntu rero uvuga ukuri akaba azi neza ko ari ukuri kandi agufitiye icyo umuntu yakwita ko ari ukudashidikanya kuri uko kuri, ntabwo yacika intege. Ntakura mu ruge nk'uko babivuga mu kinyarwanda cyiza. Arakomeza agahata inzira ibirenge. Hanyuma hari igihe ukuri gukomeye kumenyekana n'uwakuvuza atakiriho. Ibyo ngibyo niko bimeze n'ukuri kwa Yesu Kristo. Abantu bakumvise cyane nyuma yo gupfa no kuzuka. Uko niko kuri guca mu ziko ntigushye. Kandi ukuri guhoraho, ntabwo ukuri kurangirana n'ukuvuga, ukuri guhoraho. Hari igihe rero nanone ubwo njye ku ruhande rw'umuntu ujya impaka adashaka gutsindwa, ariko nanone hari igihe umuntu ahagurutsa igitekerezo nawe ubwe afite gushidikanya kandi akaba ashaka ko cyemerwa. Uyu muntu abyitware mate? Iyo ashaka ko igitekerezo cye cyemerwa ariko atazi niba ari ukuri cyangwa se atari n'ukuri, ariko agashaka ko cyemerwa, bose twamugira inama yo kukivaho, yakihorera, kuko nta mpamvu yo gukwiza ikibi cyangwa se gukwiza ikinyoma, gukwiza ikitari ukuri no kugitsimbaraho. Gutsimbarara ku kibi ni bibi cyane. Ibyo ni nka bya bindi bavuga ngo ubugabo butagaruka bubyaro ububwa. Iyo umuntu ari umugabo agatsimbarara ku kintu cye, naho yaza kubona ko kitari cyo,
akavuga ati reka ntakivuze warashe ntagahushe wa mugani ibyo biba ari bibi nibyo bibyara ububwa nyine kubona ukuri ukarenga ukatsimbarara ku kitari ukuri ni bya bindi nyine Mutagatifu Yusitini yagayaga igihe bamubwira ngo nahakane ukwemera kwe, nahakane Yezu, nihakane kukwemera gushyitse ahubwo yemere ibigirwamana. Yarabwiye ati ntabwo umuntu yaba yarabonye ikiri ukuri ngo ahindukire ajye kwemera ikitari ukuri. Ibyo ntabwo ari byo. Ntekereza rero yuko umuntu wabonye ko ikintu atari ukuri yakivaho. Nta muntu ushobora wabeshya uyu munsi ukabeshya ejo ukabeshya, ariko ibisekuruza bizakuvumbura. Dore umuntu wabayeho akabaho abeshya, noneho bajye bagutangaho urugero rubi, ingero mbi. Ibyo rero umuntu yajya ashakisha ukuri, kandi yakubona ntashake kwirarira, aho akaba yavuga ati mbabajwe nuko nashyigikiye ikitari ukuri. Ariko ni byiza kwitandukanya n'ikitari ukuri. niba ushinzwe imbaga ukikundiramo bamwe, ukugabiye n'umukundo uramugambanira, uraca uduco kandi ashaka kureba udasumbanya. Numbeho nibura umukobwa ukishinga bagushuka, nibasura umuhungu ugashirira mu maraha, urasenya urwo wari gushinga ugashengera utambaye. Numbeho nimucyo twambare, twambarire kubimena. Yewe ubu nahisemo nzatwazanga n'imbere, nushaka umurikire mu runana rw'imihigo, turishinge turahire yuko tuzahora dukunda ibyiza, ubutabera n'amahoro, urukundo n'ubupfura, ubukire bwanga ibyo ndabugaya. Numbeho abantu bibwiraga ko impaka zose zirangira zatanze ibisubizo bahuriyeho, bo babyitwaramo bati, kuko hari impaka rwose zishyamiranye. Abantu twigeze kubivuga, ugasanga abantu barashyamiranye, cyangwa ugasanga umuntu ntazongera kuvugisha undi kubera ko ngo yanze kumva ibye, ni nawe ati nanjye yanze kumva ibyanjye, ntaho twakongera guhurira. Abantu babyitware bate mu bijyanye no kujya impaka, cyane cyane iyo bari biteze ko bahora biteze ko impaka zihora zitanga igihe cyose ibintu byo kumvikana ku kintu baganira bajyaga impaka? Erega ubundi abajya impaka nta nubwo baba bakwiye no kumva yuko niba umuntu mutavuze bimwe, mwatanze ibitekerezo bitandukanye, ko mwaba banzi. Nta mpamvu, ni ibitekerezo biba byatanzwe. Wenda umuntu yagaye undi kubera ko hari harimo wenda gutsimbarara ku kintu, kandi abona nta kintu cy'ukuri kirimo, wenda harimo ubufana. Bigize kuvuga gufana, burya gufana ni bibi cyane mu bijyanye n'ukuri. Ntabwo wajya impaka uri umufana. Ugiye ngo ndi umufana w'iyi kipe, wowe uri umufana w'indi, ngo mujye izo mpaka, umwe avuga ikipe afana, undi avuga ikipe afana. Abafana burya ntibakirwe bajya impaka, kuko ubufana biba byarangije kwica impaka. Kuko umufana ntareba ukuri, areba icyo akunda, agashaka ko ari cyo kijya mbere. Nta ukuri kuba kwamushizeho mu by'ukuri. Impamvu burya gufana ni byiza, wakunda ukayabuta, ariko umufana mwiza n'ubishyira ku mutima akavuga ati nubwo nifuza ko byagenda bityo, ariko ndareba nkabona ibintu byagenze kuriya cyangwa se bizagenda gutya, nibyo byegereye ukuri. Naho kumva umuntu
agakora ibishoboka byose, akajya gushakira aha, agashakira hariya. Hariho ngo n'abajya mu marozi, ibyo bitaga kera bitaga feye, sinzi niba ubu ngubu ariko bakibyita, hagati y'amakipe ugasanga, cyangwa se hakabamo no gufana, bavuga genda umufana w'umucuranzi uyu n'uyu, n'umufana w'umuririmbyi uyu n'uyu, n'umufana, aho kugira ngo urebe ko uwo muntu hari ikintu kibi arimo, ugasanga urafana gusa. Nk'ibi ngibi byo bavuga yuko habaye amatora ahangaha, hanyuma bikarangira ubu wari watoye adatsinze, ukajya mu muhanda ugatwika amapine, ukakubita abantu, ukajya gute. Ibyo ngibyo ni ukubura ukuri. Ni impaka ziba zabaye, uko zakemutse urabyakira nk'umuntu mukuru. Naho ubundi iyo bishyizemo ubufana nibwo bwica ibintu byinshi. Ubufana nibwo butega ibisasu, ubufana nibwo bujya mu nzira bwahohotera abantu. Ubufana nibwo buzanamo n'ibingibi byo kuvangura ukurikije ibara ry'umuntu, ibara ry'iki cyangwa se ubwoko ubu n'ubu, kugera aho umuntu avuga ati kwica ni byiza cyangwa se gukomeretsa ni byiza ugendeye ku gufana. Ibyo ni bibi cyane, ni bya bindi bya ngo turwane nyine, bidafite icyo bimaze, bidafite, mbese ubona umuntu yabuze imyitwarire mizima mu bijyanye n'ibitekerezo byabivuye ku wundi cyangwa n'ibikorwa byabivuye ku wundi. Reba ubuziranenge bwabyo, reba ukuri kwabyo, reba icyiza kirimo, hanyuma ujye ku ruhande rw'ikiri ukuri. Kera niko bavugaga bari abahanga bo hambere, n'abata uri inshuti yanjye, ariko inshuti yanjye ya mbere ni ukuri. Niba uri inshuti yanjye ariko ukaba uvuze ibintu by'amahumvu bidahwitse, ntibizambuza kukubwira yuko atari ukuri. Bya bindi bavugaga mu Kinyarwanda ngo ukuri wakabwiye shobuja ukumuhakishwaho, ibyo si byo. Bati ukuri ntikwica umutumirano. Ubundi ukuri ntikwica umutumirano. Umuntu w'inyangamugayo arabyumva kandi akabikurikiza. Bivuge ko rero impaka zidakwiye kwica umutumirano hagati y'abantu. Impaka ntizikwiye kurangira abantu batumvikanye. Ubundi bakwiye ahubwo kwishimira yuko bunguranye ibitekerezo. Niyo mpamvu habaho n'inama zitwa inyunguranabitekerezo. Ni ukuvuga yuko izo mpaka si impaka zitandukana umuntu areba undi nabi, ahubwo ni impaka zikwiye kurangiza abantu bahana umukono kera hataraza uburwayi. Muco mwiza wakureze ntugatume udindira, mu by'abandi jya utora ibyiza ibifutamye ujugunye. Nibura bumwe iby'abandi ugatana urwo wambaye, ntumeho. Nimucyo twambarire kubimeno, jyewe ubu nahisemo nzatwazangana imbere. Nushaka unkurikire mu runana rw'imihigo, turishimye turahire yuko tuzahora dukunda ibyiza, ubutabera n'amahoro, urukundo n'ubupfura, ubukire bwange, ibyo ndabugaya ntumeho. Inshuti za Radio Mariya Rwanda, mwabanye natwe mu kiganiro twige kubaho cy'uyu munsi, aho twaganiraga ku ngingo ivuga ku mpaka. Aha niho dusubikiye, tubasezeranya ko tuzakomerezaho ubutaha kuri iyi ngingo n'ubundi dusubitse ivuga ku mpaka. Tubashimiye kuba mukomeje guhitamo Radio Mariya Rwanda kandi mugafata umwanya mugatega amatwi ikiganiro twige kubaho. Tunabashimira ibitekerezo mugenda muduha kugira ngo kirusheho kubanogera nk'uko biri mu cyifuzo cyacu.
turabamenyesha kandi ko ibi biganiro mushobora no kubisanga kuri YouTube ya Radio Maria Rwanda. Mujye muri YouTube mushake Radio Maria Rwanda, mushobora kujya musangamo ibi biganiro tuba twabagejeho maze mukongera mukabitega amatwi. Tubifurije mwese rero kunogerwa na gahunda za Radio Maria Rwanda. Ngiye wari kumwe namwe ndi Vincent de Paul Ntabanganyimana, nkuko bisanzwe nabonaganiraga na Padiri Kayisabe Vedaste. Mukomeze mugira amahoro ya Kristo. Icyo cyari ikiganiro Twige Kubaho kuri Radio Maria Rwanda. Ikiganiro Twige Kubaho mugikurikira ku cyumweru saa 12:30 za mu gitondo no kuwa kabiri saa 3:30 zo ku mugoroba kuri Radio Maria Rwanda. Mukeneye kuduha ibitekerezo cyangwa se mubaza ibibazo bijyanye n'ingingo tuba twaganiriyeho muri iki kiganiro, mwatwandikira kuri email yacu twigekubaho@yahoo.fr. Twige Kubaho.